Bangara izamuka, Bangara izamura. Simuka jya mu kirere, cross ya gatandatu izamura kapitene Issa Jigwiba gigicu pira awusanga mu kirere wataka awukubitira bitarakete aryamye ndana tereka marara cyane umva barayo hey terekamo dore igitego cyiza cyane Rene Jamus ubusa wega uyu muvandimwe witwa kapiteni wewe Timimana Emmanuel Kapange mtoto wa Muhanga kiganiro n'abanyamakuru yarababwiye ati ngewe se kafiheruka mu myaka 28 ishize nayumvaga mu mateka kuko nari ntaravuka atari kuyingiyo ndayishaka kubi no kubwiza zamura umupira mu ruhande rw'iburyo ugarura neza mu ngamba hariya mu rubuga rw'amahina zamuka bazamukira rimwe nka batatu ku mutwe gongamo n'umutwe umupira wa defenseur n'umuzamu baje munsi bagwana nawo mu ncundura ariko birananirana birangira incundura zinyeganye z'iminota 18 Rayon Sport kimwe Jamus ubusa Rayon Sport kubera Jigwiba atamuka utajigiba umupira ruva ku kirangara wasumaku imbere wewe isho Rayon Sport agenda kugura Issa Jigwiba mwongera ni mafaranga mujye mumenya gutanga prime ku muntu wakoze neza uyu mukinnyi ni MVP ateye ubwoba mbega umukinnyi wagatangaza Issa Jigwiba arashwanyagurika afata ikintu bita mediane ikipe Jamus ahondanye imitwe aragonganya aragendageza muri defense abadefense ari bamufata ari babiri umupira bamukuraho barangije bose bamugwa hejuru mazo bita Jingale Ibrahim wari uri ku ruhande rw'ibumoso mu rubuga rw'amahina umupira ukavinga utereka neza poto umuzamu Jack Maling Mawith n'uryamye hasi imbavu zirahiye umva barayo mucane n'amatara mushimira ikipe mbega abana bagenda nk'ishanyarazi Rayon Sport 2 ikipe Jamus ubusa terekamo dore igitego cyiza Ibrahim Mansour Jingale peti muto cyane byari 22 z'ukwa 11 uyu mwana William muri Niger ku butayu muri Afurika y'Uburengerazuba aravuga ati umupira nawe igiye mu butayu n'igiye umupira nigiye gucenga kuri za Scorpion zo mu butayu plus umuzamu Jack Maling Mawith plus neza cyane arwatsinze igitego umuzamu ari kwega ku mupira uwo bita Jigwiba we Jingale awushyira mu ijigo izamu kabisa izamu neza salaleh ariko uwo bita Jigwiba we nyobe uko mwita
ni 4 moteri ni iki ni 4 moteri ni impumo kubera ko umuntu ngo ugira igihe kimwe niwe wihuta. Mbega abasore ba Rayon Sport, hey Axel Jigiba Emorel akomeye, abafite imyuka wagira ngo noneho abayanyweye umufo w'impongo my friend n'ibindi bintu. Rayon Sport akomeye. Attention barazamuka bihuta, Jamus nubwo atsinzwe ariko nayo baravuga bati biracyashoboka. Ni igitego. Jamus cyagezemo agiterekamo neza cyane umusore witwa Diaro Bandiugo, arabinjirana neza cyane bakora amakosa. Uwo bita Didier pira baramutanga rwose, umuzamu arasohoka mu kubita robe y'ikinyejana. Rayon Sport none dore abafana bayo bagira ubwoba, none baratitiye. Kipe ariko kuro ya Jamus kimwe Rayon Sport 2. Attention ikintu mbakubwira okay, n'ubundi iyi Sekafa ni nka pre-season. Icyiza nyine ama ekipe azamuneramo aho agomba gushyira imbaraga, ariko still muri defense ya Rayon haracyakenewe umudefense ugomba gukina na Chuplau. Dani Attention reka turebe control basabye amatoroshi murayanyima, none wariye ko nyashaka hejuru cyane cyane itoroshi ry'umureye cyane itoroshi ry'abareyo, ndababona muranyitaba neza cyane nibyo cyane amatoroshi mucana amatoroshi y'abareyo. Ishimira igitego cyiza cyane cyiza, arawufata ushyira ku gatuza, arawamurutisa baramugonga. Umwana w'umujene bita Tambo Ngonga aravuga ati umupira ndawuzi nubwo abigenza gute, umupira awushyira hasi arawufunga, koresha akaguru k'imoso, tereka mu izamu neza cyane. Murera Reyo umva abareyo, umva stade ngo barayishekinga, umva stade ngo barayinyeganyeza, bacana itoroshi zamura itoroshi ry'abareyo, terekamo neza cyane bitatu. It's a game, kill the game. Rayon kuri finale ya Sekafa Kagame Cup.